Nyagasani Yesu na banena hamge. Amagambo y'Evangeli ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, reka mbabwire, niba ubutungane bwanyu budasumba ubw'abigishamategeko n'abafarisayi, ntabwo muzinjira mu ngoma y'ijuru. Mwumvise ko abakurambere babwiwe ngo ntuzice, kandi nihagira uwica azabibarizwa mu rubanza. Jyewe mbabwiye ko umuntu wese urakariye uwo bava inda imwe azabibarizwa mu rukiko, naho nabwira uwo bava inda imwe ati igicucu azabibarizwa mu nama nkuru. Namubwira atura umusazi azishyurira mu nyenga y'umuriro. Nuko rero nujyana ituro ryawe imbere y'urutambiro ukayibukira ko uwo muva inda imwe mufitanye akantu, rekera ituro ryawe imbere y'urutambiro ubanze ujye kwigorora n'uwo muva inda imwe, hanyuma ugaruke ubone guhereza ituro ryawe. Jya ugira ubwira bwo kwiyunga n'uwo mwangana igihe mukiri kumwe mu nzira, kugira ngo atagutegeza umucamanza, umucamanza akagushyikiriza umupolisi, ubwo ukaburoshywe mu buroko. Mbikubwiza ukuri, ntabwo uzavamo utishyuye byose kugeza ku giceri cya nyuma. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Naraye mpuye n'abaririmbyi babiri bariho bataha bavuye muri korali, umwe abwira mugenzi we atari koreye amategeko, ahari ntibanamenye ko korali irambaye nk'umuntu uri muri siporo nyine, atari amategeko muri korali ko akabije bagiye bashyiramo imiyaga. Noneho nyoberwa ibyo ari byo, ese ubwo ni ukuvuga iki? Cyakora nagendekerezaga ati rero amategeko arakakaye, rubanza akomeye ubwo twahita tumenyana, ati ni ngombwa ko bashyiramo akantu gahuhera kagaragaza ko turi muri iki gihe nyine, ndetse ni nk'ibya Kiliziya rega. Uyu munsi wumvise uko Yesu Kristo avuga, uko Yesu Kristo aturarikira inzira y'ubutungane, wumvise uko mu isomo rya mbere yavugaga umuntu wahoze ari intungane maze akaza guteshuka ku nzira nziza uko bimugendekera, n'uwari umugiranabi akaza kujya mu nzira nziza uko nayo mugendekera, wavuga uti kuki ntakoroshya? Abo ngabo uko bari babiri, ubanza twageze naho tuvuga dute ese aho nk'uko mu isomo rya mbere ryari bimeze, aho ni korali yaba itari gutungana n'amategeko yayo, cyangwa ahubwo ubwo ni mwebwe mwahindutse ngo muravuga ngo Uhoraho ubanza yakabije, aho ni jyewe utari intungane? Umuhanuzi Ezekiyeli atubwiriza kongera kwikebuka imyifatire ya nyagasani, aho niyo yaba idatunganye cyangwa ni yanyu? Imigenzereze ya nyagasani ntitunganye, ngo tega amatwi rero muryango wa Isiraheli, mbese koko imigenzereze yanjye yaba ari idatunganye, cyangwa se n'imigenzereze yanyu idatunganye? Nibyo koko kwikebuka muri iki gihe cy'igisibo bidufasha kuzirikana uko imyitwarire yacu yaba ihagaze imbere y'ubutungane bw'Imana, kuko nyagasani adusunikira
mukuba intungane koko kandi intungane nkawe kwishyiriraho imyinzani yacu iminzani twipimaho tukagera tukavuga ati yewe birakwiye ubu ngubu ntabwo nakabije hari kugira ati yewe umva sinica sindoga ntabwo nsambana agakomeza avuga ibyo adakora ati yewe siniba nibindi byose avuga ati nta kibi nyamara Kristo aratubwira ati ibyo bintu nibihagije noneho ubanza babandi wo muri korali duhuye abo babiri bavuga bati yewe Yesu niwe udashyiramo imiyaga Kristo ati nimurenge n'ibyo ngibyo no kubahiriza ayo mategeko kuko ibyo bintu ntabwo bihagije hari n'ubundi buryo bwo kwica hari n'ubundi buryo bwo kwiba hari n'ubundi buryo bwo gusambana aturamenye igihe washyize mugenzi wawe mu kato igihe ugaragaraho urwango n'ibindi byose ati nabyo biri mu rwego rwo kwica ubanza bahita biheba noneho bati nuto twakekaga ko dukurikiza noneho Yesu natwe dushyize hasi niyo mpamvu rero akomeza agira ati muri yunge nabo mubana n'abavandimwe banyu kandi mwiyunge mbere yuko mujya imbere y'urutambiro kugira ngo mubanze murebe uko icyaha cyanyu n'ingeso mbi bikwiye kubatera isoni izo soni nibuka amagambo ya Papa Francisco avuga ati mu gisibo tujye dusaba Imana kwishinja ndetse no kwibona mu kimwaro kubera ibyaha byacu kubera ingeso mbi zacu Papa akomeza avuga ati twari dukwiye kuvuga muri icyo gisibo ngo mbabarira nyagasani dore umpe kugira isoni z'amafuti yanjye kuko anyuzuyeho rwose meze nk'umuntu uraho isazi zituma nihanganira ayo magambo kugira ngo ninibona ntyo mbashe kwakira impuhwe zawe maze mbone kuzigirira mugenzi wanjye imbere yo kujya gutega amaboko kuri altari mu misa mu gitambo cy'ukaristiya kuko aho ngaho hantoreza kugira impuhwe no kwakira impuhwe zawe bityo rero ubutabera bwanjye busumbe ubw'abafarizayi Yesu Kristo rero ati ubutabera bwanyu nibudasumba ubw'abafarizayi ntimushobora kwinjira mu ngoma y'ijuru ubutungane bwanyu nibudasumba ubw'abicamategeko ndetse n'abafarizayi ntimushobora kwinjira mu bwami bw'ijuru numva ko Yesu Kristo rwose ni nkaho yageza ijuru yakwegeza ijuru imyumvire yacu mu gisibo rero nukongera kumva uko umutima w'Imana utera uko Imana itubwira kugira ngo tutiyorohereze uyu munsi biragaragara ko nyagasani ashaka ko tumwizera tutiyizeye ngo twakurikije amategeko wa mugani wa babandi ngo ndi serious noneho nagejeje naho nkurikiza amategeko yose asabwa muri iki kigo asabwa muri uyu mudugudu asabwa muri iyi korali asabwa mu kiliziya ahubwo ati nimwikebuke murebe uko urukundo rwanyu rumeze kuko rwarakamutse hamwe n'abaturanyi nimurebe uko mugaragaza zamuwe uhoraho abagirira maze mubashe kugarikira Imana ku buryo bwuzuye ntabwo rero twavuga ngo siniba sinica tugakomeza ngo dore turiyorohereje twikize ku munzani wacu nyagasani arashaka ko turengaho ngaho rero gukunda abavandimwe bacu no kwigorora nabo byagarutse mu masomo matagatifu ya none gukunda abavandimwe no kwigorora nabo kandi ngo mbere yo gutanga ituro ryacu Yesu Kristo rero azanamo rwose ibishya kuko itegeko ry'Imana riza kugira ngo rinoze imibanire yacu n'Imana imibanire yacu na bagenzi bacu Kristo ararenga ya minzani tumenyereye
iminzani dukunze kwishyiraho mu muryango remezo dukunze kwishyiraho mu matsinda atandukanye dukunze kwishyiraho igihe twaje mu gitambo cy'Ukaristiya nk'uku nguku nyagasani arashaka kurenga iyo minzani arananonosora agacukumbura ibyo twebwe tumenyereye kwigereranya nabyo ngo twakurikije amategeko koko isezerano rya kera ryabuzaga kwica nyamara isezerano rishya ryo ryamagana imyifatire yose ibangamira ubuvandimwe ibangamira imigenzereze Imana ishaka bavandimwe kwavuga ati none se niba noneho natwe tugeze mu bantu badakurikiza ubwo noneho babandi bo tuzi Yesu Kristo ni nkavuga ati ni mwirebe wa mugani wa Papa Francisco ngo banza wirebe uterwe isoni n'icyaha cyawe n'ikimwaro kize maze ugende uciye bugufi imbere ya nyagasani kuko akwereka ko ugomba gusumbya cyane ibyo gukurikiza amategeko maze tukibuka ko Yesu Kristo aduha imbaraga kandi imbaraga zo gukunda Yesu Kristo yaduhaye imbaraga zo gukunda iyi ukaristiya ntagatifu itubera ikimenyezo cyabyo ese koko imana niyo yabikabya cyangwa ni twebwe twakabije kwagiye kuri amategeko yayo maze dukeka ko imana itatworohereza ishaka kutworohereza kuko yaduhaye izo mbaraga kugira ngo twubahirize n'aya mategeko n'amabwiriza yayo nibyo koko ntagushobora kwidagadura kuri alitari ntagushobora kwidagadura imbere ya alitari uzanye ituro ryawe ngo ngire ituro tuzanye ngo ntacyo dusize urabirebe nyagasani ngo ushobore kwishima niba utinjiye muri imigenzereze nyagasani adusaba igisibo rero ntabwo ari ukwiyorohereza ntabwo ari ukugendera ku minzani yacu wa mugani wabo ngaho ntabwo ari ukuvuga ngo ese ko Imana idashyiramo imiyaga ngo tuyibereho uko twifuza uko tubishaka ahubwo ni ukureba uko Imana idushaka kuko twaba tutidagaduye muri Ukaristiya ntagatifu twaba tutishimye ku buryo bukwiye niba tutigoroye n'abavandimwe bacu abo tutumvikana nyagasani ati ubutungane bwa munyu ni busumba bw'abigishamategeko n'abafarizayi koko nyagasani aduha itegeko rishya itegeko ryo gukundana yewe ni koko Yesu Kristo yaje kugira ngo atugire intungane twemere kwinjira muri iyo nzira rero inzira y'ubutungane ubutungane bw'Imana dusumbye ibisanzwe dusumbe abasanzwe bw'iki gisibo cyiza bw'iki gisibo kiduha kurangamira uko uhoraho ateye kandi ashaka ko natwe ubwacu tumera ngo yaduhaye imbaraga zose zo gukunda nyagasani Yesu nabane namwe